twongeye kubasuhuza abakurikira Icyizere TV online kuri YouTube n'ahandi hose mushobora gusanga amakuru tubagezaho atandukanye, ibiganiro byubaka cyane cyane sosiyete. Turabashuhuje rero aho muri hose, abari mu majyepfo, abari mu majyaruguru, abari burasirazuba, abari burengerazuba, n'abandi bose bashobora kudukurikirana aho baba bari hose bumva ikinyarwanda. Amahoro y'Imana rero abane namwe. Uyu munsi tubafitiye mutumirwa abantu bamenyereye, Lecture Alhaji Gashumba Abubakar. Uyu munsi rero tugiye kuganira ibintu bitandukanye ariko byerekeranye na entertainment cyangwa se by'imyidagaduro. Turagaruka cyane cyane ku mateka y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Hari byinshi abatoya batamenye mu bijyanye n'itegurwa ry'umupira, amarushanwa, amashampiyona, byose tugiye kubiganira. Atuvira imuzi n'umuzingo, atubwira impigi ndetse n'akayihatse ku bijyanye n'amateka y'umupira nyirizina mu gihugu cyacu uhereye kera cyane. Tuguhaye ikaze rero Lecture Gashumba ku Cyizere TV. Murakoze. Umeze neza? Umeze neza cyane. Urakomeye? Ndakomeye nk'amabuye. Igisibo kiragenda. Turatidanye kandi n'imigisha. Ngo ni iminsi mbarwa. Abantu rero burya dukunda kumenya ahashize kugira ngo tubashe kubaka hazaza. Ubundi wowe nka Lecture Gashumba utangira kumva umupira w'amaguru no kuwukunda byatangiye bite, byaje ryari? Urakoze. Bana Bohurayira. Burya haba isano hagati y'ababyeyi bakunda n'iby'abana babyiruka bakunda. Yego. Natangiye kureba umupira kuko nababwiye ko mvuka muri 71. Natangiye kureba umupira mfite imyaka 5. 6. Yego. Ubwo ni 76, 77. Yego. Umubyeyi twawurebaga rwose anshyize ku mugongo. Birumvikana wari ukiri muto. Nari mutoya ariko undi mwana w'imyaka 6 utuntu tumuguma mu mutwe kandi tukanamuzamukamo ku buryo icyo gihe kugeza ubu umupira wanciye imbere ndabibona kugeza n'ubu. Yego. Byumvikane ko hari amateka byari byose na muzeho yarawukundaga. Yego. Hari amateka yagusangije ushobora kubwira abantu wenda icyo naheraho duhisha ishusho rusange yuko amakipe yari ameze ndetse n'itegurwa ry'amarushanwa mu gihe cyo hambere. Urakoze. Ndakubwira nk'amakipe ubwayo yari ahari. Yego. Ntabwo yari menshi ariko andi amwe aracyanahari. Yego. Ni ukuvuga ngo amakipe yo mu Rwanda yari agizwe na Rayon Sport. Yari yaravutse muri 68. Yego. Hari Kiyovu. Buriya Kiyovu niyo kipe nkuru abantu batazi, ivuka muri 64. Burya iruta Rayon Sport niyo nkuru rwose. Ikagira abafana hari Nyamirambo ariko bakavuga ko ngo yavuye mu misozi ya Byumba. Hakaba Panteri rero yari ifite imbaraga y'abasirikare bakiniraga hariya muri Kigali. Yego. Hakaba Mukura y'Ibutare. Izo zari zihatse zindi. Ko bavuga ko n'amagaju ari aya kera. Amagaju rero iyo bayavuga iyo yakinnye yabayeho mbere y'ubwigenge. Ni ukuvuga ngo izo nkubwiye ni nyuma y'ubwigenge. Urumva ko amagaju aba ariyo makuru. Yabayeho rero amagaju yabayeho mu gihe cya Rudahigwa bakina. Yego. Ubwo waba ugiye kuvuga izindi z'amaregura zari za Rudahigwa, amagaju. Ayo mateka sinayavuga. Burya Rudahigwa nawe yakinnye umupira. Yari afite ikipe. We yakinaga volleyball. Yari muremure, yari afite urushyi bakubita, uzi ko muri volleyball bakubita urushyi. Urushyi rwe niyo rugukubitaga barasinziraga. We yakinaga volley akagira ikipe yitwaga Amaregura. Ariko ifitanye isano na Rayon Sport kuko stade Amaregura azasiga niyo Rayon Sport izafata stade yari imwe. Yego. N'abakinnyi ba Rayon Sport bakwitwa abana b'Amaregura kuko ni generation zitandukanye. Yego.
hanyuma nta wundi mwami wagiraga ikipe uretse Rudahigwa wenda mbere ye. Umupira wazanwa n'abazungu kandi Rudahigwa niwe mwami w'amajyambere. Abandi bami babayeho mu gihe cy'icuraburindi, imipira itarahagera, hari ibyo gusimbuka inkiramende kumasha, ariko umupira nta bwa Rudahigwa. Ubwo wenda mu ncamake umupira w'amaguru wazanywe n'abazungu. Yego, wazanwa n'abamisiyoneri bigisha biciye mu mashuri n'abaturage kugira ngo nyine baduteze imbere. Niho imikino yaje, ariko cyane cyane izanwa n'abamisiyoneri. Bigitangira ubwo ibijyanywe n'amashampiyona, amarushanwa byategurwaga bite ugereranyije n'ubu? Ni ikibazo cyiza, kubera ko ubushobozi bwari bukeya bakoraga ibintu bidatinda. Yego, shampiyona yari iriho, rero turu gukina no kwishyura, ariko amakipe akaba makeya. Yego, ubu niyo amakipe ari makeya, shampiyona ntabwo izatinda nk'ubu ngubu. Ariko noneho ikintu gikomeye nibuka cyatandukanaga n'ubu, habagaho amarushanwa aba nko muri weekend imwe. Habagaho nk'igikombe cya Pentecoste. Pentecoste ni ngo umunsi w'abakristo bahabwa roho mutagatifu. Intumwa zihabwa roho mutagatifu niko babivuga. Kigakino bashobora gukina icya Pasika, bashobora gukina icya Noheli, ugasanga bahisemo amakipe ahagaze neza afite abafana nkane, akaza agakina icyo gikombe. Yandi matoya rwose ntabwo yateraga induru, yavuga ngo twe ko mutatubwiye. Bafataga abakuru makuru, yabaga ari Kiyovu, yabaga ari Panteri, yabaga ari Rayon Sports, yabaga ari Mukura. Ni nazo akenshi zabaga zatwaye n'ibikombe, bagakina rwose hagati yo kuwa gatandatu. Nk'icikiro cya mbere urabona haba byiciro icya mbere cya kabiri. Icya mbere cyabagamo nk'amakipe angahe? Ugereranyije yabaga ari nk'umunani. Umunani wabagoremo. Ariko urabona ubu ngubu bashobora kujya muri 16. Cyane ari bingereye. Ngiyo rero ishusho yitegurwa ry'amarushanwa. Wenda twanakubaza muri make imifanire uburyo yari imeze, imifanire y'icyo gihe, ambiance ugereranyije n'iki gihe. Imifanire ntabwo twavuga ko yari iteye imbere cyane, ariko harimo ishyaka ridasanzwe, ariko ku makipe atari menshi. Ni ukuvuga ko buriya Rayon Sports mureba gufana kwabo ni bya kera. Icyo gihe buriraga gufana byabaga ari ukurira kamyoneti. Abantu bagaturuka i Nyanza, abandi bagaturuka i Butare, abandi bagaturuka i Gitarama, bakaza kuhageza. Umuntu ufite imodoka agapakira bagenzi be. Natwe twari dufite kamyoneti, twapakiragamo abantu tukabazana. Rayon Sports yamara gutsinda, mama akabatwara akabageza Irunda bakirwariza. Ariko hari abafana badasanzwe. Mama yari afite imodoka nawe? Yari afite imodoka y'ubucuruzi yitwa kamyoneti, nyine yapakiraga imyaka, ariko muri weekend akaba ari y'umupira. Ndabyibuka ko hari igeze no nagaciyemo, yateze n'umuntu mama witwaga Hawa, ari umuyovu, noneho batega icupa rya wisiki. Noneho Kiyovu iradutsinda, idutsinze turataha twarakaye ko iwacu Rayon Sports yatsindwaga nta byabaga byacitse. Bigeze saa 3 aza kuza avuza amahoni aje kwishyuza icupa rye. Papa arabyuka agira ngo ni abasazi, ariko byarangiye mama ryishyuye kuko Hawa yari yabambye mu muryango yanze kuhava. Ati urarima. Hanyuma rero ubwo ndahita mvuga ikintu cyitwa Kiyovu. Yari ifite hariya hitwa Nyamirambo, bari abantu bayo batavanzemo. Nyuma niho abantu bagiye bikubitamo aba Rayon Sports bimuka. Umupira waberaga hagati ya Kankigali na Regional na Mumena. Ubwo rero nukuvuga ngo iyo wavaga Regional uvuye Mumena wagombaga guca muri zone ya Kiyovu. Kiyovu mwamwakinnye no gukubitwa bashaka gukubitwa.
n'amatopito bashobora kubitwibuye hari abantu batinyitse bafite ishyaka Rayon Sport na Kiyovu naho turazenda kubivuga ukuntu bagiranye ubukeba n'abantu ni groupe byiza zikomeye koko none buri wese yose ishaka kuvuga ati ni twebwe n'abandi bati ni twebwe ariko hakaza n'abasirikare muri Kigali hakaza n'abasirikare b'Ikanombe naho kuhivana byabaga bitoroshye no kuvuga ko derby yabaga ari Kiyovu na Rayon Sport gusa na Rayon Sport na Panthère na Rayon Sport na Panthère na Mukura no kuvuga izo kipe ko arenye zageraga ibihe turaza kuza kubivuga. Hamotech Studio is a business center for photography services, video production, and artistic design under the slogan, "Customer is a king." Find us at Golden Plaza, Breeding behind Popular Bank, Kimilongo. Furthermore, contact us on 0785 578801 or 0722 578801. Hamotech Studio, work for our customers' needs. Kubyerekeranye derby ya Rayon Sport na Kiyovu, Panthère na Mukura, ambiance yabaga imeze gute? Abantu bakundaga imikino kandi imikino yari myiza yego cyane. Umbajije derby ya Kiyovu na Rayon Sport ifite icyayiteye, ifite n'igihe yatangiriye. Yego, itangira mu mwaka wa 1982. Yego, Kiyovu iguze umukinnyi witwa Muvara. Yego, uvuga ko Kiyovu yari yarananiwe gutwara igikombe. Yego, kikiharirwa na Rayon Sport, kikiharirwa na Panthère y'abasirikare. Yego, Mukura yo ikaba ifite umwihariko wo gutwara bwa bukombe bwa weekend bwa Pentecote ikaza butwara. Yego, Kiyovu niyo yatwaraga igikombe. Noneho ariko ikagaragara ko ikomeye ariko ntigira amahirwe yo gutwara igikombe cyarayinaniye. Kiyovu rero buriya mu mateka iragenda ifata umwanzuro ijya Burundi, hari umukinnyi w'umunyarwanda witwaga Muvara. Yego, wari ufite umuntu wamuherezaga witwaga Tindo. Yego, Kiyovu niyo kipe ya mbere yagiye hanze igura abakinnyi hanze. Barateranije nta muntu ubizi mu ibanga rikomeye, baragenda batanga miliyoni 2.5 bamugura n'umuhereza, kuko barababwira ati Muvara adafite Tindo ntacyo akora. Yego, kuko umwe yaracengaga agatera aho bita muri vide, undi akiruka agatsinda ibitego nk'inkuba. Yego, bazana rero Muvara bahita basaba umukino na Rayon Sport. Yego, Rayon Sport batsinda. Uko nabibonye ko umukino nawubonye byatewe nuko umuntu aje ataramenyera. Muri uko rero kubatsinda hariya kumumena turabazomera cyane, kandi umupira warangiraga abantu bijugunyaga mu kibuga nta mategeko yari ariho. Muvara twaramuzomereye, nanjye namubonye bamuzomera. Yego, rero ngo Muvara yararahiye ngo aravuga ngo Kiyovu Rayon Sport ntizongera gutsinda Kiyovu. Abafite imyemerere y'amarozi babiciye ku ruhande, baravuze ngo hari ukuntu ngo Kiyovu yaguze Rayon Sport, kuko gutsinda Kiyovu bizarangirana no kuza kwa Muvara. Yego, then hazakurikiraho umukino wo kwishyura. Uwo mukino nawo narabonye Nyanza. Yego, uravugwa urahururizwa. Ubu umupira abantu bavuye i Kigali barashira bajya Nyanza kujya kureba aho Muvara yarahiye ati gutsindwa na Rayon Sport nabirangije. Yego, tuhageze Rayon Sport yari ikomeye iri hejuru, Kiyovu ikomeye iri hejuru cyane, stade yari yuzuye ku buryo abantu batangiye kurwanira n'amatopito hanze ya stade. ubwo aho hari ryari? Ubwo nkubwira ni 83. Kuko yaje 82 ihera. Ubwo rero 83 byageze. Noneho Kiyovu iza ifite amashyengo yo gukanga bya bindi bita amarozi. Yego, bari bafite inuma, bari bambitse amabara ya Kiyovu. Yego, ifite n'akadodo
ikaguruka ariko bagakomeza bayifashe ku kadodo nyine ku kaguru k'akadodo aba Rayon Sport bakayikanga cyane hakaba intambara bashaka kwirasa nabo bayikomeraho ni match itaratangira twinjira muri stade abajandarume bagiye hagati abayovu babashyize ukwabo natwe badushyize ukwacu kuko kubashyira hamwe bahitaga barwana iyo ntuma turi kuyireba yakanze abantu imyembere y'abantu rayize ariko tension umwuka wari uteye ubwoba Kiyovu yatsinze Rayon Sport irayandagaza iwayo kwa Rayon Sport biturutse kuri wa mukinnyi yagaragaje ubuhanga twabaye tugitangira aradukubita igitego abayovu buzwa mu kibuga sina stade kujya mu kibuga ubwo kubakuramo n'indembo z'abapolisi turagerageza twishyura igitego natwe tuvuze induru baturuka inyuma witwaga Mahame arongera dukubita icya kabiri tuba tuyu munsi birakomeye uwitwa Kagabo nyakwigendera wazize jenoside adukubita icya gatatu ahagaze muri centre ubwo abayovu urumva ko bamaze iminsi badatsinda Rayon Sport kandi barabona ko bakomeye induru ziravuga ariko ubwo ni nako n'ingumi zarishije ubwo bamwe bari guhiga ya numa ngo niri kubitera abandi nabi numa yabo bayikomeyeho abajandarume bayoboye ibyo bakiza match irangira gutyo iyo match reka ifite n'akantu kabaye gasekeje abantu bazi iby'umupira barakibuka abanyamakuru twari dufite abanyamakuru batatu buri wese afite ikipe afana Rayon Sport yagezwaga n'umuntu witwa Karinda Viator yatsinda igitego Karinda bikamunanira kwihangana Kiyovu ikogezwa na Papa wa Tijara umunyamakuru witwaga Kabendera Shinani akaba umuyovu twaba tubizi ubinyamirambo Panteri y'abasirikari ikagira yitwa Abudara noneho rero Shinani Kabendera Shinani Papa wa Tijara yogeje icyo gitego cya gatatu ashyiramo ubufana yavuze goli idashira kugeza igihe studio yamwatse ijambo kuko yavugiraga Nyanza ariko abatanga ijambo nyine babaga bari muri hariya radiri n'indi mipira iri kuba yazamukura yavuze goli bararambirwa barinda gukopa amakuru akatubwira ko yaje kujya ku kazi bakamuha igihano cy'akazi cy'uko yagize ibogama mu kazi byaragaragaye ubufana bwe kujya baje kubisubizamo basanga iyo goli yafashe iminota myinshi cyane aho rero haturuka ubukeba budashira ubukeba ariko noneho buzaba ikibazo kuko Rayon Sport itigeze yongera gutsinda Kiyovu muvara hari Kiyovu dukubita izina ry'umugore ngo yaraturongoye madamu natwe tuti ntibishoboka tukaza dushaka kwishyura bikanga bizadufata imyaka 7 kugira ngo tubigaranzure nubwo bukeba bwari burimo kurwana bwari burimo abajya mu bapfumo bakabajyamo ariko stade igahora yuzuye na nubu iyo Kiyovu bivuze ngo ugiye gukina na Rayon Sport biba ari ibintu bikomeye cyane biracyari ubukeba bukomera babyita bamwita umukeba w'amateka umukeba w'amateka kuko umukeba w'ibikombe yiswe APR ariko ntibyoroshye kuko ndabyumva kuri radio 10 ejo bundi Kiyovu yagize ikibazo Kiyovu yaciye mu bihe bigoye Imana iborohereze igomba yenda kumanuka none ijya guhura na Rayon Sport niyiha amanota ko Rayon Sport yari yaramaze kuba nk'iya kabiri nayo itazabi ya mbere cyo bikumva ko Rayon Sport yayiha amanota nka 3 hakamanuka nka Marine ni nk'urugero sinzi niba ari mbere cyangwa ariko byari kurokora Kiyovu noneho ngo hari abantu baje gutereta Rayon Sport bati ko twabanye mu mateka n'amateka mwakwemera ko tumanuka abantu bamwe muri komite babijyamo bateye koko ko Kiyovu twemeye mu cyiciro cya kabiri byari ikibazo wanza hari buriya niba umuntu atereta ashobora kuba afite ibyo atereteraho ubwo rero uzanye ibyo utereteraho bavuga ati ariko wakwemera ariko ngo radio disi bivuga umuyobozi wa Rayon Sport twa Prosper ngo yaravuze ati
nta mubano ujya uba hagati ya Kiyovu nzi mu mateka kubita umanure Rayon Sport ikubita Kiyovu irayimanura ubwo rero abayovu bati kumbi baracyatwanga kumbi na ya mateka 80 mu 2010 ntibirabavamo ubu rero iyo tugiye gukina Kiyovu ize yakoze ibishoboka byose wenda Rayon Sport ikabatsinda ku munota wa nyuma twavuga tuti ntacyo Kiyovu itakoze ubu kiba burahari kandi burakomeye wenda arimo uvuga umupira uko ambiance ko yari imeze muri za 83 ariko numva byaba byiza uduhaye uruhererekane rw'amateka y'umupira kuva nko muri kuva umupira waduka kugeza nko muri 94 yego byari bimeze bite urakoze imyaka ya 60 n'amakipe avuka yishakisha pe ko Rayon Sport zavuka 68 Kiyovu yavuze 64 yitwa Panteri izavuga 66 yitwa Garde Nationale yari nk'ikipe Minadefu za Mukura zirimo zivuka ariko amateka akomeye atangira kumenyekana cyane cyane nko muri za 76 bavuga ko aribwo habayeho shampiyona ifite gahunda Rayon Sport rero ya shampiyona yari yitwaye yitwara mu by'ukuri kubera yabaye nk'igira umwitangirizwa ku yandi makipe Rayon Sport yari ifite umutoza witwaga Fatikaramu papa w'umuntu witwaga Regis bombi bitabye Imana Regis bamuca muri jenoside cyangwa papa we ni ukuvuga yuko Rayon Sport yagize amahirwe yari ifite umutoza ariko umutoza nta mahugurwa yari afite yari abantu bakoresha ubwenge Fatikaramu yakundaga ikipe ariko nta bumenyi noneho haza kuza umuntu w'umudage wari muri kooperasiyo y'abadage i Nyanza hari umushinga w'abadage twibuka ko muri mateka muri 74 abadage bari batwaye igikombe cy'isi bari hejuru cyane mu mupira noneho umukopera aza kuza abona abana barakina Nyanza abona bafite impano ariko nta bumenyi arebye n'umutoza asanga nta bumenyi aramubwira ati rero mureke mbereke ku bintu bikina ati murakina neza ariko ntabwo umuntu atumura hejuru umupira bawushyira hasi kandi ntabwo uva ku munyezamu ngo uhite ujya imbere murubaka mukagenda muhana rero Sport rero itangira style y'abadage hakabamo no gucenga style y'aba bantu bahita bayikunda kubera ko bari babonye avantage yo guhura n'umudage Rayon Sport rero kucyo bambajije iziharira umupira kuva muri 76 kugera muri 82 hari igikombe bitatu hari igikombe bari barisi igikombe cya Habyarimana gihenze cyane ko cyari gifite agaciro nka miliyoni nk'ebyiri z'icyo gihe ubwo wakuba nka 20 nka 40 cyari cyazabu kiriho ibintu by'ibinyoni noneho bakavuga ko gitsinze gatatu agitwara no kuvuga ko kugitwara gatatu no gutwara zahabu no gutwara miliyoni 40 z'ubu ngubu noneho bakakirwanira Rayon Sport igashaka kugitwara ariko Panther nayo igashaka kugitwara kubera iki kuko cyatangagwa na perezida wari w'icyo gihe akaba ari ukibahereza kandi yari umusirikare kandi yari ikipe yari iye bakaba rero bavuga bati muremera mute ko gifatwa kigaherezwa indi kipe kandi ari general ugitanga mwabaserija mwe mwabakaporari nta soni kuri stade yabo aba Rayon Sport rero bakajyaho bakogeza tugateranya amafaranga abapapa babaga bari Kigali bafite ubushobozi komite zikabageramo Rayon Sport igitwara kabiri gitwaye muri 78 yongeye gitwaye muri 89 noneho kirayicika inani na rimwe kirayicika ariko urumva ko yari ifite kabiri izindi zose zigiye zifite rimwe hakabura rimwe rero kugira ngo Rayon Sport igitware
bakora ikintu cyo kuyisenya ko yari ifite ubushobozi buke. Yagize ikibazo ko umuyobozi wabo yarafunzwe mu bya politiki bamuziza kudeta, irakena, abantu batangira no gutinya no gusa nk'abayitera inkunga. Noneho ijya gukina finale yo kugitwara burundu ikennye, abakinnyi bamwe barabibye ko batari bafite amafaranga, abayobozi badahari nta mafaranga. Rayon Sports rero iragitwara, igitwaye rwose byabarananiranwe kubona igitego bigeze nko ku munota 88 umukinnyi wa Panteri arawukora biba penalty. Iyo penalty rero abafana ba Rayon Sports bayise ngo nakaboko ka shitani. Kubera iki? Kuko umukinnyi witwaga Kibombo muri Panteri yagize ati ku munota ugiye kurangira azamura akaboko arabukora. Stade yasibuze indoro. Abantu bakajya bavuga ngo mu mashyengo ngo nuko ngo bigeze ngo ku munota ngo 88 ngo shitani shuka Kibombo ngo Kibombo we ngo manika akaboko turebe. Manika akaboko. Ariko nizo miliyoni 40 Rayon Sports bashakaga ndazita 40 kuko zagiye 3 z'icyo gihe cyangwa 2, ariko niba Fanta yaraguraga 19-20 icyo tumva niki niba inzu yarakodeshaga 1000 icyo tumva niki birumvikana. So Rayon Sports nyuma yaho yarasenyetse bibubye cya Kiyovu ko yari imaze kugura Muvara. Kiyovu rero 83 kugenda 85 yazitegetse itwara ibikombe. Muvara yerekana ubuhanga arakundwa, yewe natwe tutarabare abayovu ntawe utarakundaga Muvara. Rero umuhanga mu mateka utarigeze aba. Ishoti yari Muvara, kwiruka yari Muvara, ubwenge, azamura umupira kuko turabibona. 86 Mukuru agitwara, 87 Panteri agitwara, 87 rero ni igihe Stade Amahoro yari ifunguwe. 86 Mukuru yari yatsinze Panteri kuri Stade Regionale. Mukuru ikomeye cyane, ifite umukinnyi witwaga Ngironsangana Ndamage w'umukongomani, witwaga Jules Kangamina ariko Selemani ariko baramuhaye ubwenegihugu bwa Ndamage. Bigeze 8 rero na 7 bafungura Stade Panteri agitwara. Nayo byayisabye kujya kuzana umukinnyi mu Bufaransa witwaga Napoleon Constant. Bari bamaze gutera imbere. Yari umwana w'abasirikare bari barahaye bourse mu Bufaransa. Banavuga ko yari umufiance w'umwana wa chef d'état-major witwaga Serubuga, ariho yaboneye ako kaburuse. Baramuzana batsindira igitego cyabaye igikombe. 8 ni igikombe cya Etincelle yagitwara. 9 Rayon Sports yongera cyisubiza. Niyo mateka 90 cyatwawe na Mukura. Habaye intambara birahagarara. Mu gihe cy'intambara imikino yabaye nk'ihungabanye, ariko 91 amashyaka aje birongera amarushanwa araba. Ariko Panteri irahagarara kubera ko abantu bari bamaze yavuze ati abasirikare bajya ku rugamba. Ikipe y'igisirikare bayireka, abakinnyi bajya kuba abasirikare b'intabakora akazi ku rugamba. Abakinnyi bamwe bavamo nk'abitwaga Ngabonzima bajya muri Kiyovu. Ariko icyo gihe 91 kugera 94 Rayon Sports iragira zigaranzura bitewe n'ingufu z'amashyaka zazaga zose zishaka guca muri Rayon Sports ko yigira abafana benshi. Rayon Sports ikabona muri PSD, Rayon Sports ikabonera muri MDR, Rayon Sports igakundwa n'abantu benshi. Noneho irakomera, abacuruzi bagira imbaraga batagitinya ko abasirikare babateraga ubwoba. Rayon Sports zigaranzura. Ayo niyo mateka navuga. Kuva icyo gihe kugeza wenda 94 mbere yuko abo jenoside yakorewe abatutsi 94 we warebye umupira kandi warawukundaga pe. Kigaragara ko wakurikiranaga n'amakuru yawo. Ni cyo wabonye cyagushimishije kikagutera ishema kikagushamaje? Rero ibintu byanshimishije sinakubeshya. Nkunda Rayon Sports. Data avuka i Nyanza.
turaba Rayon Sport na mama yari muri Rayon Sport twese twaba Rayon Sport yego rero ibyanshimishije ni ibyo Rayon Sport yagezeho yego mbabarire ariko n'Amavubi ndi umufana w'Amavubi yego Rayon Sport yatsinze ikipe yo muri Sudani mu 94 yego igihugu cyose kirabyina Sudani byari nka Misiri yego tsinda ibitego bine urumva yari ikomeye Rayon Sport nakubwiye ko yatwaye igikombe icyo gikombe batwaye burundu cyaduhaye izo miliyoni twari dukeneye yego abandi batagishoboye kongera kugitsindira tukita igikombe cya burundu muri 82 umukino baranshimishije yego ariko noneho mu rwego rw'Amavubi Rayon Sport yaje no gutsinda ejo bundi ijya mu matsinda tsinze ibihugu byinshi agenda igera muri kimwe cya kane cya Afurika mu makipe 8 ya nyuma asoza nta yindi kipe yabigezeho byadushimishije ariko n'Amavubi yaranshimishije Amavubi yatsinze Ghana abona itike yo kujya mu gikombe cya Afurika atsinda Uganda Kampala mu mukino wari ushyushye cyane bimeze nk'ibihugu byenda no kurwana rwose barimo dukubitira abafana twohereza indege kujya kuzana abakinnyi bacu ndibuka iyo match yatumye nagiye kujya kureba Amavubi aza tubakira saa 7 z'ijoro n'ejo bundi Amavubi atsinda yewe sinakubeshya ndi mu baraye hanze nanjye amabwiriza narayazambije rwose kandi simbyicuza twabonye abantu barara rwose bahagaze nkunda Amavubi ariko ajya ntengo nta kundi hanyuma wenda turaza kubigeraho ariko niki iyo warebaga umupira hari igihe cyageze rwose kiba nk'igihe cy'ubwoba kuri wowe ku bijyanye no gufana n'ikihe gihe wagize ubwoba cyane mu mirebere yawe y'umupira n'imifanire hari ibintu bibiri byabaye bintera ubwoba ku buryo ntanatekereza ko turi busohoke muri stade umupira wabaye Kampala naraburebye b'Amavubi na Uganda abagande batangiye kudutera amacupa abantu barwana ndetse bareba n'abasirikare ba Uganda ukabona barakaye ntabwo twari tuzi niba dushobora kuhava amahoro je nagiye kwihisha mu musigiti uri nyuma ya stade nabonye abisilamu mitamba hasalamu nta salamu alaykum nisesekamo ariko ukabona ntibashaka kunsubiza ko barabona ko ndi umunyarwanda ikindi ni igihe twagiye kureba Etincelle gukina na Etincelle muri Rayon Sport twogeza Rayon Sport dukeneye kwitsinda ngo dutware shampiyona muri 88 yego tuyitsinda igitego cy'umutwe umuntu witwa Chrysostome tugenda tubyina dusohotse muri stade Umuganda batumeneraho ibirahure bya tagisi ku buryo sinari nzi ko bashobora kumena ibirahure by'imodoka noneho abantu bakajya babakubita inkoni muri mu modoka jewe ndabanazindenzaga kubera ko nari umwana kandi nashobora no kwiseseka mu maguru y'abandi ariko hariho umushoferi yazi kubiswe zihagije imodoka iraparika aho hantu twahakuwe na polisi ariko bamukubise inkoni rwose azana ishyunda ahangaha ndabyibuka baturasa amatopito hariya mu magengo sinari nzi ko dushobora kuva ku Gisenyi izo match zanteye ubwoba zaguteye ubwoba polisi hano ndumva ntago mu by'ukuri n'abanyagisenyi barabyibuka ntago byari byoroshye hanyuma waba kuri stade ho wigeze uhababarira yego iyo ugiye mu mupira baravuga ngo hari gutsinda hari gutsindwa hari no kunganya uko rero kuko Imana ibyishimo bikura aha ikabiha undi ikabisaranganya ubwo rero iyo hari uwishimye hari n'ubabaye narababaye twakina umupira n'umukeba Kiyovu bari baratwise umugore kuri bonana badutsinda igitego icyo gitego kirambabaza kuko nabibonye ko umukino wa Kiyovu yagitsinze akuye umupira inyuma y'umurongo ariko natwe tuza gutsinda igitego umupira ugiye kurangira nacyo baracyanga
umupira waratubabaje cyane kuko stade yabaga yuzuye ku gipimo ndashobora kubwira ubu stade nticyuzuye sinzi ikibazo cyabaye ambiance ubona yaragabanutse abantu ubushobozi ari buke cyangwa se n'umupira bareba wenda abantu bazareba impamvu n'itikiye ntiyoroshye ariko narongeye ndababara twagiye mu gikombe cya Afurika turi Rayon Sport kina n'ikipe njyango yo muri Congo Brazzaville tuyitsinda ibitego 2 turabyina mu gice cya kabiri rwose tugiye gukomeza baraduhindukira umupira ugiye kurangira barabyishyura tuvamo kuko baradutsinze kimwe iwabo badutunganyiriza ahangaha tuba tuvuyemo iyo mipira yatubabaje nuko wenda bitashoboka wajya ugenda uvuga n'ibihe n'amatariki kugira ngo ariko ntacyo ubwo uranatubwira noneho ibihe byagaragaye nk'ibitangaza kuri wowe mu mupira w'amaguru umupira rero ubamo ibintu rimwe na rimwe umuntu areba ukakeka ko bitanashoboka ndetse n'aya myemerere abantu bafite itandukanye abantu bamwe bakavuga ati ni amaroze usanga bemera muri feye ariko ikiba kigaragara nuko haba ikintu gitangaje ibintu byabaye bitangaje ni ibintu bibiri ni amakipe abiri yakinnye ikipe y'abasirikare ya Kanombe n'abasirikare bo muri Kigali yitwa Panteri umupira urara bateye penalty buri wese yinjiza nka 16 bagera aho bwije nta penalty yahushijwe perezida atahatanze igikombe noneho uziko nyine Nyamirambo habaga amagambo menshi cyane hari za radio runwa nyinshi cyane anavuga ngo no mupfumu umwe ngo ahisemo ngo ko nta utsinda nta nutsindwa bakamuvuga n'izina ntabwo muvuga abana be baracyahari Nyamirambo ariko uwo mupira utararangiye wateye abantu ikibazo muri 1984 ku itariki ya 5 Nyakanga ikindi gitangaza cyabaye Rayon Sport yakina ikipe yitwa Style Rayon Sport yari ifite umutoza yitwaga umukongomani yitwaga Mabekeri w'Amashyengo ukomeye abantu bakundaga noneho Rayon Sport ikaba idahemba neza byo kudahemba neza biterwa nuko buri gihe ibifite umucuruzi umwe babiri ariko nawe ageraho akagira imbaraga nkeya birumvikana noneho twagira Mungu ashinga ikipe yitwa Style wagira Mungu we Faustin uriya umunyapolitike umwe bitaga Rukoko ashinga ikipe yari afite societe y'ubwikorezi yitwaga Style societe de transport agura abakinnyi bose ko yari afite amafaranga abandi bagenda bakurikiye imishahara atwara n'uwo mutoza noneho iyo kipe abantu bakayanga kubera ko yari yarigize ikipe igezweho ifite abakinnyi bose beza n'abarumuna bamuvara yitwaga bamudeyi n'abakinnyi beza babi Burundi bari bazi kugenda i Burundi abana b'i Burundi bagakurayo bagenzi babo beza babazi bakina bagatsinda amakipe so tuza gukina rero kubera ko twari dufitanye uburakari ko badutwaye abakinnyi bakisanga muri Style badutwara n'umutoza baturushaga amafaranga mu yandi magambo turakina umupira ugiye kurangira mu minota 86 badutsinda igitego baratuzomera bari nijoro buri u Rwanda kuva na kera muri stade gitangira twari umupira nijoro ikintu gikomeye kitabana mu tundi turere Mabekeri rero yajyaga akagofero sinzi niba nk'akagofero Tshisekedi yakunda kwambara mu muzehe gafite kanu gatoya none hazenguka stade ariko twirataho ayitwereka ingofero ariko twababaye twapfuye none igiparu cyabaye batangiye umupira uzi ko bitsinze gutangira umupira uragenda usa nk'ugiye kurengera mu nguna bita muri corner umukinnyi witwa Kayiranga Jean Baptiste atera nk'utera centre ngo bateze umutwe nyine kwa kundi ugarura mu kibuga kugira ngo bashyireho umutwe umupira uragenda tubona mu gisenge kizamu
ubwo wa mutoza aracyatumwaza aracyarimo araturuma kandi yakubiswe igitego none bikamuyobera yareba akabona aba Rayon Sport bari mu kirere kandi aho yahereye bamutukaga bamugambanyi we bakiwe noneho arimo aramwazwa ntabizi aza guhindukira ahindukiye abona ikipe igiye kujyana umupira muri centre ngo itangire biramunaniye kwihangana azamura amaboko ati bigenze bite noneho turaseka turyama hasi nyine icyo gitego cyatsinzwe mu masegonda nk'atatu bya bindi nyine by'abavuga ngo umuti batuye ni umuti ariko icyo kintu cyatangaje abantu ukuntu ikipe yishyura igitego n'uruhererekane rw'ibyishimo byabaye kuri stade biradusetsa ubwo noneho reka tugana ku musozo kuko amateka y'umupira burya bari maremare urumva tuyavuze guhera muri za 60 kugeza mbere ya jenoside yakorewe abatutsi 94 ubu noneho tugana ku musozo urabanza tugereranyirize ari ambiance ishusho y'umupira w'amaguru w'icyo gihe n'ubu hanyuma ugereranye tubwire uko ubibona imipira biratandukanye yego kera hari ishyaka ryinshi abantu bagiraga ishyaka rikomeye ntacyo bahembwa yego yewe baramufataga ari nk'umushoferi agakora muri leta ubwo nyine ni icyo gihemba ikindi ni ukuvuga ati wanshimishije ukamupfumbatiza 1,000 cyangwa 5 ibi bintu byarukituma za miliyoni zingahe byajeje ubundi nta byari bihari ariko ubwiza bw'umupira wari uhari rero wari mwiza wari unogeye ijisho umuntu ashobora gufata umupira agacengana nka 6 agakubitamo igitego ukabona biraryoshye koko ubu rero ni amafaranga menshi cyane kandi umupira urahenze kubureba kandi ntunogeye ijisho abakinnyi barakabije ibintu bahembwa simbibabuza ariko uswe dufite abakinnyi baca za miliyoni 100 bakazihabwa ariko wareba ugasanga uti nyamara wa undi wakiniraga ubuntu aramurusha so icyo kintu cyo gukorera amafaranga cyangije umupira ahubwo bagombye no kuvuga ati duhembwa menshi bakarwose bagashyiramo akantu k'ishyaka ntabwo rihari tike yari ihendutse ubu irabona umugabo igasiba undi yego n'iryo tandukaniro mbona abakinnyi bo barakina bareba hanze itangazamakuru ryaraje umukinnyi arashaka ngo hanze bamubone afite inzozi uwa kera yavugaga ati genda uw'Inyanza ntahandi najya unyemereye nakubwira hamwe nahawe n'umukinnyi witwaga Poko Poko ya nyakwigendera yitwaga Dusange Jean Pierre alias Poko hano Poko yari umukinnyi wa Rayon Sport ukomeye wakinaga aho bita ku 10 yatsinaga penalty yatsindishaga umutwe yarazi gutanga ibitego Panthère nakubwiye ko Rayon Sport imaze gutwara igikombe bashatse gusenya Rayon Sport kuko yagaragaraga nk'iri kubyutsa opposition Panthère imushyira amafaranga bamuzaniye 300,000 byo gusinyira agahita ajya muri Panthère akanabona n'imodoka yo gutwara muri Minadef ko yari umushoferi nkubwiye turasamiri nakubwiye ariko kuba 30 ni miliyoni 10 arayashaka noneho agiye gusinya ari muri bare aho bari gusinyira Rayon Sport yabayobera nta mafaranga bafite ntibazi ukuntu babigenza bamuteza fiancé we sezina namwita fiancé cyangwa yari umukunzi araza aramusohoza amwatura aho Yuda we undi ahita ananirwa gusinya ibyo niba bimbwiye yaravuze ataho kugira ngo mpemukire Rayon Sport amafaranga yajyanye Inyanza bazantuke uyu musheri wanjye cyangwa fiancé nyite Yuda akubita ikaramu aho ngaho yanga gusinya asaza muri Rayon Sport urumva iryo shyaka shyaka ryahozeho nuko uzagumya tukaganira tukareba icyagarura iryo shyaka icyagarura kuko tubona umupira w'amaguru ntabwo utera imbere cyane kandi wa mugani urimo ubushobozi bw'ikirenga rero reka tugushimire tuzaguma wenda tuganire reka turarika abantu amateka yihariye ya Rayon Sport
Rayon Sport burya ifite abakunzi benshi, tuzagenda tuganira no ku yandi makipe ariko tuzahera kuri Rayon Sport ubwayo. Wenda uzagende ubikoreho bitegure, uzaze uducire ku mayange amateka ya Rayon Sport. Turagushimiye rero, nakagaruka, reka tuzongera tuganire. Mwakoze kwitabira ubutumire bwacu. Mwakoze nawe. Saba rero ni Icyizere TV online, subscribe, share and comment. Nakagaruka, ciao.